byukuri icyo umutambagiro umare abayisilamu n'icyo umutambagiro ari cyo. Icyo navuga ni uko mu byukuri kujya gukora umutambagiro mutagatifu i Maka ku bayisilamu ni ukuzuza inkingi ya gatanu mu nkingi eshanu zigize inkingi z'ubuyisilamu. Ni ukuvuga ngo kujya gukora rero kujya i Maka abayisilamu bakajya gukora umutambagiro mutagatifu usibye kuba ari inkingi ya gatanu, ariko noneho hari n'ikindi gikorwa bakora nko kujya ku musozi wa Arafa bakajya guhagarara rero bagakorayo amasengesho bagasura inzu y'Imana yubatswe n'intumwa y'Imana Aburahamu ndetse n'umuryango we. Hanyuma icyo bakora rero iyo bageze i Maka baragenda bagasura iriya nzu bakayikoraho umutambagiro, hanyuma bakajya n'i Madina naho hari inzu ntagatifu nayo yubatswe n'intumwa y'Imana Muhammad amahoro n'umugisha bibe kuri we. Bakora amasengesho bakajya ku musozi wa Arafa bagahagararayo bakakorera amasengesho. Ubu uyu munsi ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi ubu turimo kuvugana ni ukuvuga ngo bahagaze ku musozi, abahaji bahagaze ku musozi wa Arafa. Kuri uyu munsi rero natwe abayisilamu bo hirya no hino ku isi tuba twafunze turi mu gisibo cy'uyu munsi umwe. Ubwo ejo natwe tuzazinduka tujya gusari, nitumara gusari tubage. Ni ukuvuga ngo rero iyo dukora ibyo bikorwa tuba dukurikiza umuco w'umukurambere wacu Aburahamu, hanyuma tuba dukurikiza nanone n'umuco ariyo suna y'intumwa y'Imana Muhammad. Ubwo rero ni ukuvuga yuko ibyo bifite agaciro, bifite n'icyo bivuze, ntabwo abayisilamu bapfa kubikora gutya gusa. Ashe urabivuze ndetse unagiza no ku muhango w'intumwa n'umukurambere Aburahamu umunsi w'igitambo abayisilamu nabo bakaba babwirizwa kubikora. Kuki biba mu gihe cy'umutambagiro? Ese uku kubaga cyangwa se igitambo gifite akahe gaciro mu dini ya Isilamu? Ni ukuvuga ngo agaciro gifite iki gitambo Imana muribuka yuko yahaye umwana Aburahamu kandi ari mu gihe cy'izabukuru, ariko Aburahamu aza kuroteshwa inzozi yuko agomba gufata umwana we akamutangaho igitambo. Agiye kumutangaho igitambo kandi ariwe mwana afite wenyine ndetse yabigizeho n'umugambi, aragenda umwana we amuryamisha ahantu amuzirika n'imigozi. Yagiye kumutangaho igitambo Imana imugobotorera hafi ye, umwana w'intama uraza aba ari we atangaho igitambo mu cyimbo cy'umwana we. Niyo mpamvu rero kuri uyu munsi, kuri uyu munsi w'ejo abayisilamu iyo bakora igitambo baba bakurikiza umuco wa Aburahamu, yaragiye gutambaho umwana we igitambo ariko Imana imuha umwana w'intama. Bivuge rero yuko ngo igitambo kugikora ni ngombwa cyane, ndetse urumva n'ahantu biva, ndetse byanditse no mu bitabo by'Imana bitandukanye. Ubwo rero natwe abayisilamu ejo twiteguye gukora ibitambo kandi tukabikora ku bwinshi, n'ibyo bitambo tukazabikora kubera Imana, kandi nanone twiteguye kuri ibyo bitambo kuzabiryaho tugasangira n'abayisilamu bagenzi bacu ndetse n'abatari abayisilamu.